uwo mupasiteri uri kubona uwo w'amenyo witwa ngo kira shanamwe mwampaye umubiri muzapfa ndetse shu uwo yigeze mu minsi yashize yatandukanye n'umugore we umugore we yamukanye kafe bagiye kumusura mu rugo bagiye kumukoresha ikigano mu rugo ubwuzi nk'ahantu baba wabonye mu nzu ahatuye muri saro ye njyewe reka nk'ibyo simba nabibonye njye mba narabibonye n'ubundi bameze nk'indi babayeho wagira ngo ni ukwiyahura ni ukuri kw'imana ako mw'abanyarwanda mwebwe ntabwo muzi kuyungura uretse ziha adeperi yaragira bitumura ibivana muri adeperi baraza baza kubwira hano sibyo pastor urabizi ukuntu mu biganiro bye byose ntabwo washobora kuburamo mutesi ntabwo byaburamo mutesi ntiyaburamo wari wabona mutesi avuga kuri Claude uwo witwa muri pastor jiste birirwa kuri YouTube basaba ngo bitanu ngo veni uriya mugore witwa Raira wakoreshaga Valentine uwo pastor jiste yagiye kumusura muha ibihumbi icumi yavuze icyumweru cyose nk'ay'abagombozi ngahibaze ngaho nk'abanyarwanda teteka uyu mugore witwa Mugwiza ubona w'umukecuru ukora ibiganiro kuri 3D bamwishyura ibihumbi icumi kuri buri kiganiro awusubila yarangiza agafata inkuru atakora ku mwana we yabyaye ndahamya neza yuko Mugwiza umwana w'aka kanya ari mu bitaro yaba arimo aratabaza inshuti n'abavandimwe avuga ati umwana wanjye narwaje merewe nabi umwana wanjye ararembye ibyo ariko uwari umwakasa agahwa kari kundi karahandurika koko kubera ko ari umwana waba umwana wundi abishya inkunda pe none se ubumugwi kwa Valentine apfuye ubu none urimo uraza kuvuga ubusa ngo yewe ngo amagambo twavuze ngo ubusemane ngo mana ngo tuzazira gutwika we tuzazira gutwika we Mugwi bikugirirweho inshuro zitabara barabeshya bari gushaka iyo ngiye kuryama nijoro ncamo nkareba utuntu biriwe bivugisha oya ubu ngiye kujya nanjye mbishirikira ubute nte kureba utu dusaza dutumuka ivumbi mba ntubona hari igihe badupostinga nkatubona umuntu w'umubyeyi umuntu ufite umubiri yewe uri umukuru w'abarangi umukuru w'abarangi wabeshye koko ni Mugwiza yaraje aravuga ngo ni umukuru w'abarangi abarangi ni ibiki abarangi ni abantu ngo basenga inzoka ese yamuvuga ngo uwo muntu ateye iseseme n'icyo kiganiro mukaba mwakibonye cyo gushinyagura simwe mba mwagiye kumukurikira mutamukurikiye yabwira abandi uranyumvira di mukaza namwe muvuga ubusa simwe se mwirwa mujya kubareba mugatega amatwi ariko umuntu bari umubona ari arembye ari kuvuga ngo ni nanapfa muzambabarire ubona hebuki muranyibariza ngo se Bria YouTube igira abayobozi hano mu Rwanda cyangwa ubyutse wese abo bose barabyuka bagahita bafungura YouTube cyangwa wa muntu akanafata hano mu Rwanda ikiganiro akanakutagira ngo bafite n'amakamera bakoresha telefone bagafata ikiganiro bakaprodinga rero ngo kugira ngo babone views ngo nuko ngo bavuga ngo inkuru ngo zakasa mutwe niko Claude yirirwa avuga urakoze cyane Mugwiza afite umukobwa witwa Samantha yego uwo Samantha yigeze no kuba umudiji yapfuye sha ngo nibyo koko fafa yapfuye yego yapfuye nanjye muzamfungurire cano wazajya ukayifungurira Samantha yari inshuti yanjye wa mana yanjye umuntu uziranye na Samantha yamumbwiriye akabwira nyina ko akuze asaje Mugwiza agerageje ivumbi riba rimutumuke nyuma yicara kuri moto ibirenge ntibikora hahande abagenzi bakandagira amaguru abare areremba hejuru Mugwiza kuno mugwiza kugira inama y'uburyo tugomba kubaho ukuntu tugomba kwitwara Mugwi ukareka amatigo Mugwiza ntashobora kurya urabona ko akuntu umuntu arya afunze umunwa dore abarimo arya yasamye ameze nk'umuntu warwaye igikanu ntago ajya ahindukira abameze nk'irobare ahantu hamwe Mugwiza niyo avuga akunda kuvuga ararama
ariko mugwi ubu wananiwe kujya kwita kuri ibyo bibazo byose ufite uri kuza kuvuga ubusa none ubu wisamye wasandaye uri kuza kuvuga ngo mana we ngo n'amagambo yose twavuze ngo ko gutwika bizadukoraho wikanurisha amaso umeze nk'umusazi ubu ntago uri gusebya Samantha mana yanjye cyokora iki cyokora abanyarwanda uri gusebya Samantha uri gusebya n'uwo bita ngo Retro abo ni abakobwa bawe ni abakobwa bakeneye vision ni abakobwa bakeneye gutambuka abantu bakabona ni umukobwa wawe azanyura mu bantu gute aba bizi neza niyo musanga umwana atangiye kukwihakana ko uri utari nyina umuntu w'umukecuru ugifite imyate uba muri Kigali mugwiza ngo uhamagaye kangahe mugwi umwana wawe ejo azagera mu bantu gute atangira agira ipfunwe ryo kwitwa yuko mama ari wowe mama we kubera amagambo wirirwa uvugira kuri YouTube wa mukecuru njewe uwo umunsi ndatangira kureba ibiganiro byawe umva se nago abandi ba mama barahari basaba kwigisha abakobwa wenda niyo umuntu yakoze amakosa twese nago turi bantamunoza niba ari ko bavuga nago mbizi bantamumoza niba ari namuhoza niba ari ibiki bintu nk'ibi ni bantamunoza niko bavuga nago abantu turi bantamunoza uri kumva ariko mugwi wanaza ugakebura umuntu ukavuga ati Brianne ibyo bintu urimo ntago ari byiza ibyo bintu urimo ho yareka ngukebure nk'umwana wanjye uri kumva ukagira abagore inama hari inama nyinshi zo kugira abantu inama ukuntu bakubaka ariko se warubaka we warubaza isi urumva ngo n'umuhungu mwari mugiye kubana yarakwanze kandi mugwiza ufite ibibazo byinshi ipfu mugwi iba ari mugwi ni mugwiza arya gera nk'ibyo biganiro simbana nabikurikiye ahubwo mbona utuvidewo dutoya nkavuga ngo reka nze ngo nanike iyi ndaya ibaze umuntu w'umukire ariko mwavuye muri ibi bintu ko mushaje njyewe mbona n'abakwiriye kuba bacuruza ibikambara muri iyi mihanda hari abantu baba bafite no gucuruza ibikambara uretse mugwiza rero kuyapudetinga ni byiza pe si byo ariko byibuza bisa n'ibintu byiza utubwira ibaze we cyo kora mama ibi ni ugusebya u Rwanda ni ugusebya abanyarwanda ko twari twemere neza ko mugwi perezida atararahira utangiye gukora amabara ubwo none namara kurahira turagushyira neza njyewe ndasaba mugwiza Pastor Claude na Bosco babubakira inzu bagende bayibatuzemo bonyine abakire nko ku ishyamba bariho bajya nuri na kiriya gice cy'igikuri ngo ni Bosco hanyuma rero ngiye kugira inama 3D TV dore abantu bari kunyarikira ngo niturebe ikiganiro bakizeho n'uyu witwa Kamarade uyu mwana uyu mugabo witwa Kamarade mushatse mwajya mwitonda ibintu muba murimo ntago mubizi ntago muri abanyamakuru b'umwuga murabizi niyo mpamvu mujya mwitondera abantu muvuga kuko ntago muba mubazi 3D Mika uri umuntu w'umugabo uvugurura cano yawe wikomeza kwakira abantu kwibasira abandi bantu cyakora mana umuntu yiyita pasiteri nta musore umwe arakora ikiganiro kijyanye n'ijambo ry'imana ndebera uyu se ni wundi uri kwimbiza wiyita pasiteri gute kandi kuri cano yawe nta munsi n'umwe haracaho ikiganiro kiyobokamana hacaho amatiku gusa ntarangiza mukaza ngo muri abakuru b'abarangi kwaci nara Yesu mu izina rya Yesu abazimu kuri faya mu izina rya Yesu uri umukecuru
kurigi kuri ufite ibibazo nka miliyoni utambitse ibirenge umwana wawe ntari proud yo kuba uri mama we yewe umukobwa wabugwiza ndamuzi witwa Samantha umukobwa mwiza cyane umukobwa munini ko kubyibushya nawe ariko sama niba uri umwana w'umukobwa wabwiye mama wakava kuri iyo mihanda cyangwa niba nanayigumyeho akagira ubwuka mwiza n'abantu mutubabarire ribu ikurikirana aba bantu bashaka ngo views iryo jambo ryo kushaka ngo views yego sha ntimunatange n'ibiganiro mu mirongo migari umuntu ararwaye shamuri no kumubura arimo serumu nimurangiza ngo arabeshya cyokora niho nabatinye n'umuntu mwana mwica ngo ndimo ndakwika ngo ndimo ngo ndashaka views ni mwami Yesu cyokora namwe mw'abanyarwanda namwe muzi gutandukanya icyatsi n'ururo ntago nibaza ukuntu muri kubona umuntu arembye ibi rero bizatuma abantu bazajya badupfana by'agaherere uri kumva nimubona umuntu avuze ngo ararwaye hari n'ukuntu mwamufasha mukumva umuntu nka Jihad arashe aravuze ngo ari kubabeshya nta n'amakuru abifitiye namwe mukagendera muri icyo kigare namwe ntimworoshye mugwiza yewe mugwi wakabaye ubu ngubu uri kwa muganga abaganga bari kukwita urabizi ko uri guciragura inkunda mugwiza ubu wakabaye ufite abaganga bari kukwitaho bari kukuganiriza kugira ngo usaze neza rimwe na rimwe wabonye umwanya uze utuganirize kuri YouTube cyangwa se unafungura YouTube channel yawe dukurikire ibya babanze bakuvura icyo gikabu bakuvure gutaragura kuciragura bakuvure mugwi sinzi ibintu aba yazunditse niba ry'ubugoro ariko mugwiza wa mana we mugwiza we umwanya wagafashe ngo ujye kwivuza niwo mwanya urimo uraza kuvuga ubusa none ubu wisamye wasandaye urimo uraza kuvuga ngo muzicwa no gutwika nkawe mugwiza yegura kona business kugira wenda ngo uze ngo uyitwikire abantu bakugane yegura aho ubundi mbazi umuntu arajyewe ngo waba arimo aramanuka muri za esikare zo kuri giriti adibadiba wajya kuri moto abatwara umumotari wa kuri kizana mugwiza ufite ibibazo byinshi ku buryo utagakwiye kuza ahangaha udafite ikintu uje kubwira abanyarwanda uravuga uciragura inkunda uvuga amacasho ataruka ngaho mugwiza ubuvuga amazi yuzuye akanwa ntubasa no kunama urwaye urukebu ariko mugwe ubwo ibyo bibazo ufite nibyo uri gushaka kongeraho n'ibindi by'abandi none aka kanya ukaba urimo uraza wivugishwa ngo uzazira gutwika yego n'ibindi uzi ko kuka videwo nkabonye kariya wapositinze kariya umpaye ngo ye baba we ngo gutwika bizadukoraho we umuntu w'umubyeyi we ese ko kangahe se kiragukoraho kangahe mana cyokora gye ni muza mwaje munakurikira nk'uyu muntu witwa Karege Yakobo Karegeya bari mu murongo neza ibintu byose agira ariko abandi baraza bagahwera hweza umuntu arimo serum ariko Bria umuntu arimo serum murabibona biragaragara mu by'ukuri mw'abanyarwanda umuntu akaza akababwira mwarangiza mukavuga ngo umuntu ngo nta kinyabupfura agira ngo tujye twubaha abantu baturuta ubu se ubu niba umukecuru nka mugwiza aje akaza akavuga ibintu biterekeranye umuntu yabivuga nk'ubu mugwiza wamwubaha uwuhereye ngo cyadukora imbogo ngo reka ngo kiriya gikobwa ngo kigize ibiki ngo noneho ngo ubu yatetse imitwe ngo yagiye kurwara ngo ku bitaro ngo bya Kibogora niba ari Kibogora ngo arimo ngo arateka imitwe ngo kugira ngo abadiyasipora ngo bamuhe amafaranga ngo uri kumva ariko ngo abadiyasipora muri ibigoryi we ngo abadiyasipora ngo ubwenge mugira ngo abadiyasipora ngo muri ibicucu ngo mwarahumye ngo babahumye ku maso ngo njye mugwiza ngo ndi umubyeyi njya kubwiza ibyo mbabwira aba bana yewe baba we mugwi ukozwe n'iso uko niko satana hemba icyo kiganiro kirahari avuga gutyo niba batagisibye
mumbabarire ndajya kukireba mama we satani nuko ahemba arakureka akakuzana akakwereka ko ibyo ejo bundi na postinze akantu ngo isaha yawe yo guseba iyo yageze utangira kumvuza udukoryo twinshi isaha yawe yo guseba yigeze utangira kwiyumva mu dukoryo kumva kare we muntu z'udukoryo twinshi yego mugwiza urasebye Bosco urasebye kandi musebye mu bintu bibi igosha kugushinyagurira umuntu urembye we uramwana vava yego ko mana yanjye yari yiryamiye aravuga ati nintagaruka i Kigali uwo nahereye azambabarire nintaha muzansezere neza muzamperekeze neza igosha abasiga muri kubwera bwera murayavuga none ari ugeshagura ubungubu koko ayo mafaranga mwatumye abadiaspora batohereza bazayaboherereze namwe abana banyu baryamye nk'aho yari aryamye cyane rwose mugwiza ugende niba ari nabo barangi bawe wicare ni wowe uzimana usenga ubwira imana uyibwire ati imana mbabarira imana kwanzi banzi guhereza amahoro mu mutima kuko ndabizi neza ko ahantu uri nta mahoro ufite nabonye pasitoravuga ry'iminwa noneho namwiriwe abantu sinzi ibintu yacurikirwe uriya we wagira ngo afite rubine mu kanwa biba bitaruka ukagira ngo ni rubine yatobotse mu buzima urucira mu kaso rugahitana nyoko ariko reka nkubwize ukuri nta kintu kibabaje nko kuba mwaravuze we yego sha mushinyagura sha yewe we ngo arabeshya ngo ari gushaka amafaranga ariko mwebwe mbabaza ngo ariko ngo abadiaspora nabo ngo ni ibigoryi ngo umuntu ngo araza akababwira ngo bagahita babyemera ngo uriya mwana ngo ari kubabeshya ngo we na Dr M ngo uri kumva ngo barashaka amafaranga ngo yo kurya ngo abadiaspora ngo ziriya puranka ngiye ngo bazikina ngo nari mugwi ubu si wakongera ugasubiramo ko ziriya puranka bazitegura wari uhari cyokora mana isi irikoreye abantu rero twavuga ngo tuvuze nabi abantu b'abagome nk'abariya uwo ngo ni Bosco we mube mumumbikiye gato mube mumubitse gato ashomoka kurusha ikiwe nta n'icyo mwamurenganyaho kuko ni ku bwenge bwe bureshye uko areshya ari na ku bwenge bwe uyu mugabo witwa ngo Bosco Empire Republic azamukurikirana ariko njyewe nararahiye yuko niyongera kunkora y'ikiganiro akavuga izina ryanjye mu biganiro bye imbere y'imana yo mu ijuru ntago nzabihanganira njyewe sibyo uyu mugabo pasta Theogene akimara kwitaba imana yafashe ikiganiro akazajya afata akavuga ngo sabe ngo nacita ngo nabicanye yesu uyu mugabo witwa ngo Bosco Empire ni shitani ifite amahembe yicaye hano muri iyi si avuga ataruhuka ameze nk'umuntu wahuye n'ihungabana wagira ngo yakoze Imana mbabare ngiye kuvuga amagambo izina rya Yesu kwa agiye warashyomoka nabonye aho namuboneye igihe nta nubwo nari muzi nabonye avuga ngo vava arabeshya ntarwaye ngo namubonye ari kubyina mu bitaro ngo naramwiboneye ngo na videwo ndayifu yesu we noneho nyuma bampa kandi gace bakavuga ngo ntabwo yapfuye you guys cyokora muri babi pe cyokora leta nitababaza ibi bintu mwa muri gukora imitima yanyu izabibabaza imitima yanyu yonyine imitima yanyu Bosco njyewe nibwo nabonye ibiganiro ariko se aba bantu bari kubona ko undi mwana arwaye byibura nimba utamutabarije icecekere biraruta cyokora rwose niba udafite ikintu ufashe umuntu wakicecekeye rwose icecekere pe ariko uzana abantu wicaza aho ngaho ubagaburire ngira ngo amandazi nimba ari imisemburo
ya misemburo ya chapa mandazi ba yabazamutsemo bagatangira bakavuga ubusa ukicaza abantu dore nibwo banyohereje ikiganiro cyo ku Gasaro TV ariko nibyo se koko vava narwa ego hako uriya mugore ngewe mba nibaza ikibazo kimwe uriya mugore komeruka bavuga ngafite umugabo wa mugore wa ku Gasaro TV reka nkwibarize ubu kunanirwa kujya kwita ku mugabo wawe cyangwa se kuvuga izindi nkuru wabuze abatumirwa hano harabaye bafite imishinga jewe bari abantu ndabazi oya baragenda nabazi business bari ndabazi bure arabana bari wakicara ugatumira mu kiganiro bakavuga urugendo rwabo bakavuga ahantu bivanye naho bageze sibyo abantu bakabikunda uri kumva ariko paka ariko je barabantu ndabazi imperuka kera bakora ibiganiro byiza sinzi ukuntu baje mu byo gushinyagura do bande bari abagasa ndabazi pe sinzaru ya chamataniye na babasta Claude ahe wahuye na bari yabo biba byabaye uri yawe ariko uri aho ni boss kakorera hehe abahe nuwahe ni muntu ki man uzaka mugore ngo ra mugore ngo ni Gasaro n'umunyamakuru umugabo we niwe cameraman we izo views izo bazana twica bagiye no kuzaza baza guhagarara imbere ya gate bazuminge nibiri kubera muri salon bakabone views ariko mana yanjye Yesu we ibyo bintu byo kwita ngo muri aba paste umva mu minsi y'imeruka nuko bimeze ariko Imana ntago izigera iceceka muzajya muyikoza agati mu jisho ibareke ariko namwe nijya kubahemba ibahereza ibibakwiriye ngusenga mu kanya nari ndimo ndareba ibiganiro byabo ngo mwikomeza ngo kunshyiraho ngo vava ngo muramukiraho se ngo ubundi ngo nago ngo Dr. Emma ariwe watumye ngo dukeka yuko bari ibyo bari kwigirisha uwarinde ibintu mugwiza kiriya gikecuru ego man we na Claude ngo dore ngo Dr. Emma ngo niwe watumye ngo dukeka ngo yuko ngo bari ngo muri pranka ngo kubera ko ngo yazaga akavuga ibintu ngo kumva yuko ngo harimo tena yewe Aha none se yagendeye kubyapa kubyuriya ngo ni harya uwo ngo ninde ngo bumvaka uwo ninde uwo ngo ninde nanubu ibiganiro bya Dorimbogo muracyarimo murabicuruza inyiturano y'abanyarwanda niyo cyane rwose ngo n'uyu nguyu wato ego dore nk'ibi ndabibonye umva we ngo amagambo twavuze we ndebero ariko mbega umukecuru w'impunguzi usuko aribwo mbibonye noneho ngo amagambo twavuze we kamecece ubu ndi kugenda mbabona neza abanyarwanda bibumvise arimo aravuga ngo amagambo twavuze yewe ye amagambo mwavuze ninde se aruya batadukoraho ngusuko gutwika bizakoraho ibaza umuntu w'umukecuru w'imyaka 80 ngo gutwika bizamukoraho mukwizura bura kujya gushaka uduti ugakoza kuri icyo gitsinsino cyawe umuntu uri ikigara urwara imyatute Hey Samantha Richai Chokora man ndumi wahubwo noneho nibwo ndangiye burundu ngamagambo twavuze we ibaze ngo none abayise bazana abana be ngo none ngayise ngabazo bayise bazana abana be murebe kuba ari kuri tele ngamumbwire dewe ni ikigera ariko koro inkoni y'Imana Claude wereka nkwiterere story sheri murate wumve ubu twika bizadukoraho iye mani babarira ko byose bitewe n'urangwa ni Dr. Emo je
ahorana inkuru azihururana avuga mu buryo wumva ko ashobora ko harimo ikindi kintu natwe tukagira amakenga cyangwa tukabivugaho mu buryo tudahaye agaciro uburwayi bwe kucyo uyuse kucyo atashatse amakuru cyokora mu mwana wawe wabyaye iyaba ari umwana wawe wabyaye wari kugira amakenga uratse wumva gusa arakore bo umva umuntu arwaye bakihutira kujya ngo mu masengesho gusa abarangize bakore cyokora mureke mbabwire abantu bashinyaguriye nanjye narozwe nuko ntabivuze ye ibaye karoro ukagenda urakanshi nagiye ahantu bakuroga gutetse sindi buhavuge nje namfite agacupa k'amazi nari nabuze ese burya uziko aribwo uziko yashinyaguriye vava mu buryo bubi bukomeye oh la la uyu mugore iyo uza kureba ibiga ibyo icyo kiganore guri kureba arimo aravuga ngo gutwika bizadukoraho nicyo yaraye akoze nijoro bakimara kuvuga yuko vava yitabye imana mbere yaramushinga ngo bakurikiraga ngo ibyo uri yavuga yakoze mbere arimo arabwira aba diaspora ngo ni ibigoryi ngo kubera iki ngo bapfa kohereza amafaranga ngo uko biboneye ngo nibareke gukomeza kohereza amafaranga uwo mugoro cyokora ngo akimukubita ka ka video ubwo bari barimo barakora kuri ka ka video barimo aravuga karwahe ameze nabi uri murumva yo la la cyokora mureke mbabwire mwabantu mwese mwashinyaguye namwe muzarwaze muzumva uko bimera namwe babacinyagurire gutyo umva gutwika umuntu yatwika kandi yatwikira mu bintu byinshi mani iyi kigali cyane gutwika pe cyane kigali irimo ibintu byo kuvuga byinshi irimo ibintu byo kuvuga byinshi ariko mureke babwire mwabantu nimuzajya mugera ku buzima bw'abantu nimuve mu buzima bw'abantu nimuve mu buzima bw'abantu namwe mwitegereze wicare uvuge atari ku bukukuru ndi kujagajaga mu buzima bw'undi muntu aba yarugange bari kujagajaga mu byagenda gute aha abaye ari ngiyewe uri kuvugwaho byagenda gute sha mugwi urasebye we naribi urasebye ubu cyamanjiriwe noneho yamyata ubu yasamye ubu noneho twicuraguraho kimeze nk'igisazi noneho ubu cyabwera bwereye bwera bwera ibaze ko ngo mukanya ngo agasaro tv bakoze inkuru mu mwanya ngo ushize bakazana abana ngo bava ibaze abawe abana murabajyana he kweri abana mwabaretse muze abana uzi nimba bari gushyiramo abana muzi ko abana muba muri cyo gukora we ribi ibintu nibireberera abana ntibemerewe no kujya mu bitangazamakuru nimba mutanabizi abana muze ejo se bazaba iki mwagumye mu mwebwe mushaje erega reka nkubwire abo bana se abo wumva uwo mugore wa gasaro yabafasha akabajyana wakajya kubarera basi we na korode izo ariko nk'ubu korode na mugwiza korode bosco agasaro tv mwafasha abo bana bavava mukabarira byibuza mukabakuza ngo Brian vuga mugwiza gake cyangwa akuroge he umva g ndasengeye nge ndiho umwuka w'imana nago ngorana nabo bazimu babarangi mu izina rya yesu faya uw'umuntu atutse se ninde ahubwo se ngo jihadi ntiyamuvuga kuko amukunda indese njyewe ariko ibaze ko bashyizeho n'udusura tw'abo bana sha alalalalalalala amakosa mabi cyane rwose ibintu ribu nibireberana iraba kanije tukize pasta kurudu uri kuvuga nka kadahumeka ndakubona n'umunsi wari mufite bibiri uri kwigishije muryima
uwo pastor Justa avuga wagira ngo arimara hunya hunyiza yebaba we shambega abantu babi amenyo uzi ko bafasha abana saba akabashyira muri social media aba bana maskini izina ry'Imana cyo kuramureka abana sha reka nkubwire kuba wafata abantu ukabashyira muri social media ese abo bana wabafasha ukajya bafate bafata ubarere byibuze uvuga ati ngiyewe reka nkorere iki gikorwa cy'urukundo bano bana babiri mpambane nabo bakure ubusuba mariye kuza kubanika gurashaka views ariko izo mbwa za views wa mana simureba izi views zizabakora umunsi aba ibaze gushakira views kubana ha mama wabo yitabye imana sibyo vava yavuze keshi katuruka mu muryango ukenye sibyo ibyo uko bamutaramiyeho mukanga yuko abantu bamuvuza ngakire yirerera utwo twana byibuza nimufata abo bana mubarere mubakuze cyakora ndumwe ese ifoto iri gusirikira ya vava ari afite amapamba mu mazuru aha yari yapfuye sha mugashyira ni ifoto cyakora mana mu buzima umva je areka ngire ku kazi reka ngiye gukorera inferno abantu mushaka gusohoka rino joro muze kuza kuri inferno ni hirya ya kokobini kibihurura twitaramire nyine nakundi na ubuzima burakomeza nyine uyu munsi n'uyu ejo ninge ejo ni wowe ejo nuri yawo hirya ariko byibuze sugiye usize iki byibuze ugiye usize iyihe nkuru hawe mugi nk'ubu ngubu aka kanya ubwegetse ukamanika keci reka nkwibarize ikibazo ubu wasigaye iyihe nkuru imusozi n'ibintu biri kudukorera aha cyokora Imana irihanga umva igire mu kazi bunange ndumwe wibuke bya bindi ubinshire mu modoka Imana iri mu ijuru ireba ibyo dukora ariko izajya igenda ibanyanikira gake reka ngira inama umuntu witwa Pastor Claude umuntu witwa Pastor Ezekiel n'uwo witwa ngo Pastor Justa ngiye ntabwo ndababona amaso ku maso nimero y'iwabo bari kuyitsimba buretse gato abantu bari kuvuga ngo nimero y'iwabo abantu bose bari kuyitsimba bari gushaka ko mwohereza kuma nimero yabo nimero ya mama we ntabwo bari kuyibaha ntabwo banayibaha irahari ku ikaze TV mu kiganiro cya Pastor Claude yamagaye mama wa Vava batanze nimero baravuga ngo nagire n'indi nimero bongera kohereza abantu bari kuvuga ngo mbabarire natwe hano mu gitu yigo rwose ese ubundi mwicisha ahantu hose bari kwigirishwa ibaze ngo urugendo TV ngo rwagiye gukoresha ikiganiro abana ba Vava reka mana we nje navuze buretse gatonsige nivugiye ijambo nashaka kuvuga nigendere Pastor Claude Pastor Juste Pastor Ezekiel ibintu by'Imana nago bivangitiranwa iyi Imana uyishyize ku ruhande naye gushyira ku ruhande niyo mpamvu mubona muri gukorwa n'isoni niyo mpamvu mubona muri gukorwa n'isoni kimukajya ku karubanda ugushaka gufata ibintu by'Imana uri kumva mugashaka kubivangamo n'aya matiku ukitwa ngo uri umukozi w'Imana ariko nta bantu ushobora guhuza ukitwa ngo uri umukozi w'Imana nta gushobora kugira abantu inama ukitwa ngo uri umukozi w'Imana uhora mu matiku ukitwa ngo uri umukozi w'Imana ukanga yuko abantu bafasha umuntu ngo avurwe ahubwo ukavuga ngo baramukishije we ngabadiaspora bagiye guhereza mva makirenga ngo ahita bumukire sibyo warangiza ukavuga ukita ngo uri umukozi w'Imana sibyo ijambo ry'Imana avuga ngo ibyo byose urabikora nkako ihorera ukibaza ko mpanyijwe nawe ariko umunsi umwe nzabishyira ku karubanda aho abantu bose bagucishamo ijisho kandi ngira ngo mutangiye kubibona iby'ijambo ry'Imana rivuga kandi mu ijambo ry'Imana murizikundusha kuko mwaciye muri ADPR mwaciye ku ishuri murabizi sibyo aho kugira ngo mukorere Imana mugira abanyarwanda inama mugira urubyiruko inama mugira abagore n'abagabo inama sibyo mufata igihugu cyacu mukibwira abantu muvuga ibyiza by'u Rwanda rukora abantu baze bakunda u Rwanda uri kumva ahubwo mwibereye mu bintu byo kwangiza no kwangisha abandi uri kumva
namwe inkoni y'Imana buretse igomba kubagera ikabanyura ikabacisha mukabanza mukumva sha Imana none kuniha n'abantu bayimenyereye ntago ari kana n'umuntu usanzwe utarigeza yimenye uzi byinshi uzabazwa byinshi uzi bike uzabazwa ibyo bike mwe mwiyita ngo muri abakozi b'Imana b'ibinyoma muzajya mureba ikintu Imana ibakorera umunsi ku wundi umunsi ku wundi Imana irabireba ikicecekera mukajagata abantu Imana yaremye mukabajagaraza ese ubundi urangira iki kumuntu atera imbere niba umuntu agiye gukira katari we biturutseho wabyihoreye ko umugisha wari uyu munsi na wawe wabeje nimwatse amamodoka muzagende kimukinje ariko nta n'ubwoba mugira umuntu mwanze yuko abantu bamuterera inkunga ubundi mugiye kwatsa amamodoka yanyu mugende gutanga amafaranga y'isanduku bamushyingure itu ndabavumye ni sabiri nimero 2020 itu